Ndavuga umuvugo ni intwari nyantwari. Ni umutware utwara abatware, atuye ahirengeye tutareba, atemba umutuzo n'umutekano, ni mu ijabiro kwa Jambo, ni intwari nyantwari. Abana natwe agendana natwe, amenya udutambwe dutera, ntagira umunabi nk'abisi, ntagira agahato nk'akafarawo, ni Yesu Kristo waducunguye, ni intwari nyantwari. Ni nyiribambe wabari mu isi, ni umukunzi wacu twese, wabadukunze atizigamye, agahara urukundo rwa Se, wakunda abone mwene muntu, wari urimbutse by'iteka, ni intwari nyantwari. Maze yirengagiza izo ntanga na za ndirimbo z'urufaya, igira umuntu abyarwa n'umugore, nuko avukira mu kiraro, asasa icyarire arakiyerusa, ntiyakinubira ari Imana, kiba icyambu kitugeza ku bugingo, ni intwari nyantwari. Yambuwe ijabo ngo mbone ijambo, agenza ibirenge mu gihe cyiwe, arageragezwa ntiyatsindwa, yishyiraho ibyaha byacu, ijuru n'isi bimusiga byose, n'uwo yashakaga aramuhunga, maze bimutera kubona intsinzi, ni intwari nyantwari. Yambuwe icyubahiro yambara ubusa, yemera gucirwa urwo gupfa, aca bugufi acirwa mu maso, aca bugufi yicirwa ku musaraba, hacirwa imva arahambwa, mu minsi itatu arazuka, hatsinda urupfu na kuzimu, ni intwari nyantwari. Abamusanga ntidususumira, dususurukira mu mababa ye, amaraso yadusesekayeho, aka gasura ntigasanzwe, dusanganirwa na rwa rukundo, maze tugasekesha basiribaga nk'abana, turakandagira ntitujajaba, ni intwari nyantwari. Nawe disi ngwino musange, kuri yo niho uzasusurukira, gahinda kose uzakahasiga, bigerageza bigutwaze, maze akwihekere ku mugongo, umutima ubone umutuzo, utemberemo umunezero, kuko amahoro yahatashye, ni intwari nyantwari. Ni umubyeyi wacu twese, ni mahoro yacu tukiri mu isi, we dukosa ntatumenere ibanga, ntadutererane mu byago, ahubwo akatugirira ibambe, akatugira inama, akatubera byose mu gihe cyose, ni intwari nyantwari. Ijambo yavuze ararikomeza, kandi aririnda ibihe n'ibihe, isezerano n'indahiro bye ntibihinduka, ahaza kwifuza kwacu, umunyembaraga bikaze, ni intwari nyantwari. Ibyo yahamije ni iby'ukuri, umuraba ukomeye w'inyanja, amajwi y'amazi menshi, Uwiteka birusha imbaraga, inzuzi nizikome mu mashyi, imisozi iri imbere hamwe, ati ni intwari nyantwari. Uwiteka ari ku ngoma, agira imanza zitabera, agira kwera ku bimutera, yiyumva uko tutiyumva, yiyumva uko tutakiyumva, yiyumva uko tutamwumva, ni intwari nyantwari. Gufunga no gukingura nibye, ntahezwa hose no kuri twese, nta gitinya ibiro n'ingero z'ibitugoye, ubuhanga bwe bwoga isi yose, ni intwari nyantwari. Yari umusizi usiga singira gusanga Yesu marigwiza.